mu bintu byo kubaka urugo nabyo ntabwo ari ubukene. Umuryango, kubaka umuryango, abana bakaziga, abana bakazahirwa amashuri, umugore yarwara ukamuvuza, umwana amaduka ugasanga arimo ibintu, ugasanga iterambere ryazamutse, ugasanga wari ufite igare uguze moto, uvuye kuri moto uguze imodoka, uvuye ku modoka uguze n'indege. Yego, indege barazigura. Yego. Biterwa n'umutungo wawe watangiriyeho uwujera, icyo bita kujera umutungo. Yego, tutita ko ari abanyamwaka. Ariko Samu wari wone umugabo wasinze akajya no gusambana, inda ikamukuramo amafaranga yose yari afite, ubwo azatera imbere gute? None se wazatera imbere gute? oya, hari n'ugiye muri ibyo bintu agiye kwishimisha ko byagezeho, akagenda kwishimisha kwiza k'umuntu ushaka gutera imbere, ushaka kubaka umuryango nyarwanda wujuje mbega ubuziranenge. Yego, wiyubashye ujyanye nawe wowe bari uvuga wiyubashye oya vuga ujyanye nawe ushaka gukora icyo reka mukubwira. Yego, ntuzashaka kwishimisha agafata umugore n'umwana n'abana be bakajyana atagiye mu busambanyi. ahubwo se ko hari abagore batarabikunda kugendana n'abagabo babo. Murakoze cyane. Ni Samu nk'uko mubimenyereye, inama y'ubuzima hano niyo icaho kino kiganiro tugiye gukorera hano. Tugiye kuganira ku kintu kijyanye n'iterambere ry'umuryango. Ese iterambere ry'umuryango rituruka kuki? Iterambere ry'umuryango rituruka ku zihe mpamvu kugira ngo umuryango umwe ukire cyane, undi muryango ukene cyane? Usange nyine hari abarusha abandi ibintu runaka, kandi bose bafite amaguru, bafite amaboko, bafite ibitekerezo, bafite ibintu bitandukanye. Mbese umutumirwa ni wa wundi ni Vestina turakwakiriye nanone ku nama y'ubuzima kubera ibitekerezo ukunda gutanga. Twongeye turaguhamagara, tugiye gusaba udusobanurire, tubwire impamvu imiryango imwe ikiri gatera imbere ikagira ubutunzi, indi igasubira inyuma cyane. Tubwire kukuganira n'abantu b'ababyeyi cyangwa se abantu batandukanye bakuru bakuze bashashe akanguye, utubwire ikintu umuntu yakora. Reka mbanemo rinete, nkunda gutangira nzambaye ariko ntabwo mba bishaka, sorry. Utubwire ikintu cyatuma ubundi rero muri rinete wanadusuzugura. oya, ntabwo ari kubasuzugura, ntabwo mba nsuzugura, no kubera kurubaye keza. oya, ahubwo nari nahunze izuba, ni ukugira ngo noneho nari kwicisha, utavuga ko ndi kuri kwicisha wowe ku giti cyawe. Ugiye kuduha inama, ibitekerezo ibyo twakora kugira ngo imiryango yacu itere imbere, ive mu bukene, cyangwa se twirinde ibintu runaka kugira ngo tugire ibyo tugeraho. None Vestina twakwakiriye, suza abantu bawe bagukurikiye kugira ngo dutangire ikiganiro. Ndabashuje cyane, nari ngarutse mbakumbuye muri aho. None ikibazo cya mbere, ni irihe banga imiryango imwe ikoresha igakira cyane? Kugira iterambere, abantu bakubaka, abana bakiga heza, ibintu nk'ibyo ngibyo, bakagira ibintu bakora bitera imbere cyane. Ibanga imiryango igira igakira cyane, igatera imbere, ugasanga abantu bateye imbere cyane barusa abandi, ni ugucunga umutungo neza w'umuryango ku bashakanye. Ikindi cya kabiri, ni ubuhe bujiji cyangwa se niyo mitekerereze cyangwa se n'ayahe mahirwe make imiryango idatera imbere igiramo uburangare cyangwa se igiramo uruhare kugira ngo iyo miryango idatera imbere? Imiryango idatera imbere, ubujiji bagira ni ugusesagura umutungo w'abashakanye, bakawupfusha ubusa, niba wujere ntibashe kuwujera. None se kumva ko yenda aho mpageze akabazo, kumva ko bawusesagura wari uhari, ubwo baba barawubonye mu zihe nzira kugira ngo babe bawufite, noneho bawusesagure ubone kubavaho ubacike kugenda? Urumva ko ahubwo wowe mbaza impamvu abantu bashobora gutera imbere noneho nyuma bakazaza gusubira inyuma. Yego, nuko nguko nanjye mbishaka. Ndashaka kumenya igisubizo inyuma abantu, ugasanga abantu bateye imbere. Uriya rero Samu, mu bintu byo kubaka urugo nabyo ntabwo ari ubukene. Umuryango, kubaka umuryango, abana bakaziga, abana bakazahirwa amashuri, umugore yarwara ukamuvuza, umwana amaduka ugasanga arimo ibintu, ugasanga iterambere ryazamutse, ugasanga wari ufite igare uguze moto, uvuye kuri moto uguze imodoka, uvuye ku modoka uguze n'indege. Yego, indege barazigura. Yego. Biterwa n'umutungo wawe watangiriyeho uwujera, icyo bita kujera umutungo. Yego, bigeze umuntu ku iterambere. Ni ubuhe bujiji umuntu akora rero kugira ngo ubutunzi cyangwa se uwo mutungo
ugenda uhomba bimbwa burundu ujye ubona rwose umuryango warasubiye inyuma cyane. ubujiji rero tugira hano kugira ngo dusubire hasi cyane cyane ndabwira ku bantu ku bubatsi ngo ku mutungo yewe no ku basore birabareba. Yego, n'abasore birabareba. Ushobora kuba wacuruzaga wenda ikarito ufite wenda ibihumbi 2,000 uratangiye, none wowe urashaka kuzazamuka ukagera kuri butiki, noneho ejo wowe uracyari kuri ya karito ukubitanye n'umuneke hariya uri ku ikarito uhisugura. Umugore dukunda kwambara abagore, ukubitanye n'ishati nziza hariya uhisuyigura kandi uri ku ikarito. Ibyo babyita gusesagura, ntabwo uzatera imbere. Aho ndagukomeje. Ariko niba ushaka gutera imbere reka gusesagura umutungo. ese festi wihangane tujye kuganira ibintu nyine biri ku yindi level ko numva urimo kugenda wagaza ikibyimba ntabwo uri kugituritsa uko ubundi abenshi ngenzi ko bavuga yuko ibintu bisubiza inyuma cyane imiryango ari ubusambanyi ari ubusinzi ntabwo ari ibyo byo kugura utuntu kuri butike. Wowe ubivugaho iki ibintu bijyanye no gusambana cyane mu muryango yavutsemo umuntu ukora icyo kintu? Gusambana byo ni ibyaha, urabizi ko ngewe nzi imbere ya kamera nje kubwira abantu gusambana ko ari ibyaha. Ni ibyaha pe, ni ibintu bya ni imvugo nyandagazi, naho gusambana ari umuco. Ariko gusambana nabyo ni bari abadayimoni bo mu busambanyi bazana n'igihombo n'imikoshi yinjira muri ibyo byaha nyine kwa ko nawe ni ugusamba. Ibaza nawe gusamba, ibaze gusamba harimo gupfa. Iyo umuntu asambana yarapfuye kera. Rero bizana imyaku mu butunzi bwanyu, mujye mukora imirimo ariko mwirinda no gusambana, bizana umwaka usamba. None se njye ikibazo n'ubu ntabwo ndacyumva neza, ntabwo numva neza. Mbese gusambana bitwara amafaranga gute? Agenda ate? Bigenda gute? Biba byaciye mu zindi. Gusambana ni nko gusinda. Ubu niba ushaka gutera imbere irinda ubusambanyi, wirinde ubusinzi, kuko niba ugiye kunywa inzoga urata ubwenge. Numara guta ubwenge urajya gusambana, numara gusambana ntabwo uzatera imbere. None se ugiye kuzinga ukajyana n'umugore wawe? Aho ngaho murabeshya twakumvikana. Ese abasambana bose niko bakene? Ubwo icyo kibazo nacyo abasambana bose ariko inshuro nyinshi abantu bakena ni abantu basambana, ni abantu basenga. Oya pe, Ni abantu basenga. oya pe, aho ntago tubyumva kimwe. reka nawe tumuhe ijambo. Yego Kameramani ntago turi kumwe. Tubwire ngo hagati y'abantu badasenga n'abasenga abakene cyane ni abahe? nanjye None se kameramani umvugiye ibintu, abasenga sibo badasambana. umvugiye ibintu nanjye icyo kiganiro nagira ngo tuze kuzamuka tubigeraho, uhise usimbuka nyine ubigeraho kugira ngo yenda n'iminota idapfa ubusa. Ni gute abantu basambana usanga aribo bagubwa neza, abasinzi ugasanga nibo bagubwa neza, kandi mu rundi ruhande rw'abantu nkamwe b'ababyeyi muba munasenga ugasanga bavuga ngo ibyo bintu bikurwa no gukena, bikurwa no gusambana, ngo gukena bikurwa no gusinda, kandi abanyabyaha Bibiliya ikavuga ngo nibo bagubwa neza. Ngo kuki abanyabyaha bagubwa neza? none se turi ku kintu cyo gutera imbere. Yego, Turi ku kintu cyo kugira ngo tujere umutungo, turi ku mutungo w'ingo. yego, Siwo turiho. yego. Uzacuru twatangiriye ku ikarito y'ibihumbi 2,000. Ufashe bya bihumbi 2,000 uhise ujya gusambana. Nujya gusambana inda irayihonga ngahe? Ni ya karito yose. Si karito yose se? Ubwo uzasubira ku muhanda, icyo gihe uzaba urimo gusesagura wa mutungo utanawugira. Ahubwo twebwe turashaka kugira ngo tumenye ngo ni gute abantu barimo guhomba, barimo gusubira inyuma, batari gutera imbere mu kujera imitungo. Nanjye nicyo kintu, niyo mpamvu nase nkomoza ku kintu abantu benshi bavuga ko ibintu bituma umuntu adatera imbere ari ubusambanyi, ari ubusinzi, mbese ibyo ari byo bintu by'ikwitabira. Erega wasinze wataye ubwenge. None se nyine kuki hari abasinda bakanakira cyane, bakanasambana ahubwo kandi bagakira cyane? Ese uzi ko ushobora kujya mu kabari wari ufite miliyoni ku mufuka uvuga ngo uranywa icupa rimwe? Ni urugero ngiye kuguha. Yego. Ngenzi umuntu wagiye mu kabari avuga ngo uranywa icupa rimwe, yafite miliyoni, yavuye mu kabari ya miliyoni ayirangije umunsi umwe kandi ayikoreye igihe kingana iki? Yatashye arira nk'agahinja kubera ko ni wowe byaturutse kutajera umutungo we. Ahubwo ndashaka kukubwira ngo ikintu cyitwa gusambana gitero n'umwaku. Umwaku se? Reka mbabwira kandi kantu. Yego.
buriya ntimuzafate umusambanyi w'umusinzi ngo mufate nyine wasaze ufite ikibazo mu mutwe ngo mufate n'umusambanyi w'umusinzi ariko muzima mubagire abantu bamwe ushobora gusambana ukanasinda ariko ukita ku rugo mukanatera imbere uri gushaka iterambere y'ikarito y'ibihumbi 2,000 nta nubwo yanakirara iminsi kandi kitari cy'umugore kamerama kandi nta nubwo yanabura kugurira inshuti ziwe ugasanga amafaranga spendinze none se urafata umuntu wasaze ari kwinjiza 5 yangiza agasohora 7 akararamo ideni oya hari n'umwera na miliyoni nk'uko bivuze hari n'umwera na miliyoni 2 kandi n'ubundi agakomeza agakira agatera imbere ibintu bikagenda neza. Nese umuntu arari umusazi ajya gusinda yibagirwa ahubwo ndashaka kumenya turi kuri wa muntu ufite ikarito y'ibihumbi 2,000 niho tukiri ntago turaza ngo tugere ku igare tugere ku ufite imodoka tugere ku ufite etaje kandi turashaka ko wa muntu w'inote ya 2 azamuka akayabyaza umusaruro akazazamuka akagera ku igare akagera kuri moto akagera ku nzu akiteza imbere no uretse kamerama noneho ujya mu busambanyi ufite 2 barakora ibyo byose muri kuvuga yego kandi batonze ingo zabo n'igare ryabo riwara rishyashya narihindura buri gihe oya n'iby'ikarito byaranarangiye ntago bikibaho ibyo byo gutangira ngo kuri 2 ngo kuranga ntago bikibaho kuko 2 se babicuruza yuko nta muzunguzayi wemewe ariko icyaha cyo gusambana gitera umwaku gusambana bishobora kuba bitera umwaku ariko n'ubundi wavukanye umwaku ariko se ubundi ngengera ikibazo ubundi umwaku ni iki njye ko namenye ubusobanuro bw'umwaku ni nacyo igihombo bitera igihombo abanyafurika bafashe bagitereka n'Imana icanga urunuka bafata amafuti y'umuntu n'ubugoryi bwe n'ubusazi bwiwe bakabwitirira kiriya kintu none se ubwo umuntu yakwitwa umunyamwaku ngo kuko yagiye gusambana kandi hari abafite ibibazo birenze ibyo ngibyo abafite tutita ko ari abanyamwaka ariko Sam wari wone umugabo wasinze akajya no gusambana inda ikamukuramo amafaranga yose yari afite ubwo azatera imbere gute none se azatera imbere gute oya hari n'ugiye muri ibyo bintu agiye kwishimisha ko byagezeho akagenda kwishimisha kwiza k'umuntu ushaka gutera imbere ushaka kubaka umuryango nyarwanda wujuje mbega ubuziranenge yego ujyanye nawe wowe bari buvuga wiyubashye oya vuga ujyanye nawe ushaka gukora icyo reka mukubwira yego ntuzashaka kwishimisha agafata umugore n'umwana n'abana be bakajyana atagiye mu busambanyi Yarese abantu basambana n'abasohokana abagore babo. Ahubwo se ko hari abagore batarabikunda kugendana n'abagabo babo. Abo bagore abagore babikunda bamaze kungana. Erega hari umugabo n'umugore babana. Cameraman ngiye nkunda kugendana n'umugabo wawe. Ntago nshaka kujyana n'umugabo. Oya hari n'umugabo n'umugore babaniraga badakundana. Ari ikintu cyabahuje kindi n'amafaranga cyangwa se n'izindi diri runaka z'inyungu runaka. Ku buryo umugabo yatingiye kubana rero ko sinzagendana nawe cyangwa umugabo yatingiye kubana rero ko sinzagendana nawe ugasanga wenda wowe kuko umugabo we mwumvikana birashoboka ko mugendana cyangwa mukajya gute ariko ubundi uretse kuri kamera ubundi handi turagendana ngewe umwaku ntago ndamenye igisobanuro cy'umwaku ugaragara mu busambanyi ese ubu umuntu asambana ryaje ngo byitwa ubusambanyi nje nabyo mbigiraho ikibazo kugira ngo byitwa ubusambanyi umuntu agaragara ko byitwa ubusambanyi ryari yabikoze ariko sa uzi gusambana kuko Bibiliya iravuga ngo niyo wareba umugore w'umuntu gusa ukamwifuza tuje hano tuje ubukoze akazi k'ubusambanyi tuje hano tuje kugira inama abanyarwanda n'abanyarwandakazi uburyo bagomba kwiteza imbere bagacunga umutungo kandi bakazamuka cameraman reka tuzamuke noneho tugiye gukora ikiganiro oya bino byaje ikiganiro cyo kugira ngo ubwire abantu ko batera imbere noneho se uzajya gusambana uri mu iterambere cyangwa urimo usora wa mutungo w'urugo ujyana mu ndaya n'ubundi byaje tuvuga ibitera umwaku kugira ngo byaje tuvuga ibitera umwaku kugira ngo ujyanye mu ndaya ntabwo watera imbere none se reka mubaze nta bantu batawujyanayo kandi bikanga bagatera inyuma niyo mpamvu ngiye nakubwiye ngo reka turebe ku basenga n'abadasenga abakennye cyane n'abashi ariko se ubu buriya gusenga nibyo bituma usenga Imana iragushyigikira buriya gusenga nibyo byirukana umwaka burundu cyangwa umwaka umunara Imana iragushyigikira ngiye kugwa wakubita iminsi 7 uri mu rusengero utajya gushaka akazi ukazaza oya hari umuntu waririmbye ngo umugisha burya uravukanwa ubona ukuntu usamaze no kuririmba uzuririmba Imana ukuntu byaba biryoshye abimana yahaye baravukana bakawusazana zaririmbira Imana ndaziririmba indirimbo z'Imana shyiramo kantu njyewe ndashaka kumenya ibintu bitera umwaka kugira mu muryango
udatera imbere. banza wumve sanga Yego iyo wizerera mu kintu kibi kigora mu bitugu. yego Iyo wizerera mu kintu cyiza kigoye mu bitugu. yego Sasa rero ngo umugisha uravukanwa ahubwo uraharanira. Yego. Urakora nyine urakora bya bintu bya Imana ikabiha umugisha niba inahari ngiye ariko na Bibiliya iravuga ngo udakora n'akazi. none se ko hari abakora Ugomba gukora kugira ngo utere imbere. ukajya ubareba gutyo ukabona ko banakoze nawe ubwawe. ariko ntusesagura umutungo, barakora ko bagasesagura. ukuntu uba ufite inzira nk'eshanu imbere yawe ariko buri gihe uzahora uca muri imwe kandi ubona byaranze. Yego rero abenshi usanga yarakomeje kwiziringa mu kintu kimwe ntahindure kandi hari izindi nzira zibona ntahindure. mu gihe iki ngiki nicyo nkunda ngomba kukigumaho akinegejya ko ashobora guca mu yindi nzira bikamuhira cya kindi akunda akazagikora afite amafaranga ugasanga we wenda arashaka kuba umukinnyi wa filime ariko byaranze kandi nyamara ari muri ofisi yajya kuba sekireteri cyangwa agakora ibindi bintu bigakunda amafaranga akayabona ariko akizirika muri ya nzira mpaka akazasazana bwa butindi kandi hari akazi kamutegereje. oya njye ndashaka ikintu gitera umwaka umuryango ntutere imbere, ikindi kigatera ishaba umugisha umuryango ugatera imbere. Njye ntabwo murangereza reka nkubwire ikintu kimwe, abaho buriya abaho guca ipfundo ry'umuryango. Imiryango myinshi yo muri Afurika usanga nyine ikora agasafu twa kera nyine twa ryangombe n'iki. Ipfundo ry'umuryango, ipfundo ry'umuryango ushatse kuvuga iki? Komerama sobanura ako kantu. Nk'umwe muri famiye yarituritseho gato yakahitaho umukuru wa famiye uko isabuna udufaranga. ariko se ubundi wa mugani ukomeje ku bintu bya kera. oya akomeje ku bintu bya kera nanjye ahise anyibutsa ibintu byinshi. buriya abantu benshi ntibabura umugisha wo gutera imbere ahubwo kubera ko yenda mu miryango yabo kera hari ukuntu bakoraga iryo pfundo bakaba barafunze ibintu. oya iyo usenga biri urabimenagura mu izina rya Yesu bigahita ibihese umenagura kandi ibyo mu mapfumu yenda ari nayo mana y'umuryango wajya kumenagura imana y'umuryango ahubwo abantu bari mu kibazo kubera iyo mana y'umuryango basenze ngo ariko sa ngewe muri kino gihe ndi kureba urabona ukuntu ibintu byose biri kugenda bihenda. birahenda kandi ukuntu umuvuduko isi ifite umuvuduko mwinshi. ariko ibintu birahenda ku bantu bamwe. tugeze no ku iterambere ryo kuzajya turangurira online ugahamagara no mu Bushinwa wibereye n'ahangaha. birasaba rero kugira ngo tubashe kujera umutungo tutawusesagura niho tuzatera imbere. ikibazo ngewe mfite ndashaka kumenya ikintu gituma umuntu, kuko ntabwo ari ugukora cyane byo narabibonye, umuntu arakora twese turakora n'abandi barakora ahubwo ibanga ari ikintu cyatumye dutangira ikiganiro, ibanga bakoresha kugira ngo umuvumo umuryango utere imbere n'abandi amakosa bakora kugira ngo umuryango udasesagura umutungo wawe. abo badasesagura baba basanzwe babifite. ndavuga yenda nk'abantu twa tundi dukeya twawe ufite ukatuzamura tukazageraho. nanjye nicyo kibazo nageze. banza ahubwo icyo kintu abo ngabo basesagura babifite mbere yuko basesagura ibyo basesa bigenda gute kugira ngo babigire babone n'uburyo bwo kubisesa. ujya gukora ukura amaboko mu mufuka ugakora. ukura amaboko mu mufuka ugiye gukora. oya kibaye kitarimo n'amena bikameneka cyanagiye mvomeramo ibi ngibi. njye dore hari ukuntu mbitekereza mu mbwire n'abandi muri comment muzajya muzabitwandikira muzatubwira muri comment. njye mbona ahubwo ibintu bituma umuryango udatera imbere cyane. hari ukuntu mujya inama muri kumwe muri umuryango umugabo n'umugore mugahuza kuko nta mafaranga murabona mugapanga kujya kwaka credit n'urugero, cyangwa se umwe yaba afite famiye hanze muri bano bantu baba diaspora bavuga ati dufashe umuryango be kuzabona ko twabateranye amafaranga. njye mbona ikibazo ahantu gituruka hambere iyo amafaranga yabonetse bamaze gusinyana niba ari banki cyangwa se yavuye hanze, iyo nkunga babatera yamaze kubagera mu ntoki, kuko ntabwo bashobora kuyahurira hari babiri nk'uko bayahuriyeho bajya kuyasinyira. hari uyagiraho imbaraga kurenza undi, ugasanga umugore yenda niba ufite akaboko ko kuyakoresha ati ninjye umenyereye gukora, ugasanga umugabo aravuga ati jyewe nta mpamvu dore nanjye impamvu nakoraga nkwiye gukora nanjye. ariko reka mwohereze ugasanga umugabo wenda we yifitemo impano yo gushofera. yego ari kubwira umugore ngo tugure imodoka hanyuma ndasigaye tuyagura akabanza tuzakubaka nyuma. yego umugore ati oya nanjye ndacuruza nanjye ncuruza reka ncuruze, cyangwa se tugure ikibanza tucyubake ibindi Imana izabikora. ugasanga nyine bise bigonganira aho ngaho ya mafaranga yose. reka nkubwire rero kameramani ariya mafaranga sasa ari ay'inguzanyo ntafashwe nitiyafashe njye nawe reka tuvuge ko ari njye nawe ubu niyo uyafashe kuri umugabo. urugero nanze ubu none urangije umaze kuyafata
kandi twayasinyiye ngewe umugore ntabwo mperuka nyasinyira nanjye mfite ababyeyi oya bahari, size kandi nyaki bavuye kuri banki mama niba ufata amafaranga ntabwo ariko cyane papa ahubwo inshuro nyinshi afatwa ubu n'umugabo none n'umuntu ukigurisha inshuro nyinshi afatwa n'umugabo mw'abagore mwe azabavugira mpaka abagabo mwe murikunda abagabo oya murikunda ntabwo twikunda afatwa n'abagabo ko muri abatwara ubu noneho nta n'ikintu wagurisha umugore adahari n'umugabo bombi ikibabaje rero ikibabaje rero bakiri- samu ikibabaje ni uko muyafata mugahitamo icyo mwayapangiye naba ari nacyo muyakoresha Nyine. usanze mugiye kuri muhazi mugiye ku Gisenyi mugiye ku Kibuye mugiye kuyaryoshamo muyaguze icyo mutateganyije iryo ntabwo ari iterambere oya ikibazo nanjye Iryo ni iterambere ikibazo mugiyemo. nk'iki hari igihe umugabo ashobora kujyana umuntu akajya kuyishimamo akibagirwa ko ari aya banki ndabyemera ariko banki zishyura ariko n'umugore hari igihe yafataho kuko avuga ati umugabo atambona nagiye ku mazi n'ibinashoboka abagore bazi kwiyoberanya cyane bo bazi guhisha amafuti yabo cyane agahita yoherereza nk'umuvandimwe yatimbikira utwo dufaranga ntawumenye bucya bujya ndabona umugabo ashaka kuzampinduka amaze iminsi mbona namwe burya hari abagabo mwe murikunda mw'abagabo mwe bavugira abagore ikintu mw'abagore mbona- mwe mwandike muri komante ikintu mbona murabona gituma abagabo batarimo kuvuga ibintu binyuranye n'iby'abagore ngewe nzabavugira mpaka ariyo mafaranga azishyurwa ku kwezi banki izaza Ariko se kukwishyura kandi mwayariye kuki uvuga ko kuki uza- muyapfusha kuki ubusa uvuga ko uzavugira abagore mpaka wagiye uvugira n'abagabo nimba Oya, utarya oya. ruswa ko twese ko tuvugira n'abagore njye ko ndi kuvugira abagore ubu ushatse kuvuga ko ndi igicucu jya uvugira abagore se cyangwa se none amafaranga ya banki wowe mugabo we yafashe uzikora ya banki ugahita ujya kuyashyiramo tuvuge ngo ugiye byari mwavuga ngo ugiye gusambana kuyishimishamo ugiye yewe gusambana na kariya gakobwa karayakwibye kandi banki oya karayakwibye kandi kamerama uretse nanjye mvuge kandi ka gakobwa uyahaye ejo banki izaza kwishyuza urumva utari gusesagura wa mutungo uriya mutungo urumva uzaba umeze ute kambaza akantu kamwe sibyo niba umugabo wawe ibyo bigora ari byo akora wifata abandi bagabo bose bari mu Rwanda ngo uvuge ngo iyo bafashe amafaranga bayajyana mu ndaya wenda iyo ni experience mu buzima bwawe byakubayeho noneho wifata n'abandi bafite oya ntabwo byambaye umugabo wanjye ntabwo ajyamo noneho samu yifata ba bagabo bazima ngo nabo wahita bagerekaho ibyo bintu ngo iyo bafashe amafaranga bakora ibyo kuko hari abagore benshi bashobora kumva ibintu bagahita nabo bavuga ngo kumva ese mwibarize Vestine ubundi wowe mu rugero si ukwinjira mu buzima bwawe nirihe banga ukoresha kugira ngo umugabo adasesagura cyangwa se nawe udasesagura musenyera ku mugozi umwe wabwira abandi bagore b'abanyarwanda kugira ngo nabo babikoreshe iryo banga barikoreshe ko burya amakuru ari ahenda ibanga nkoresha kugira ngo dutere imbere duhurize hamwe ni uko dufata umwanya wo kuganira ubundi umuryango umugore n'umugabo bagomba gufata umwanya bakaganira bagahana igihe bakaganira bakiga ku mutungo w'urugo rwabo n'ayo mafaranga ya keredi bamaze gufata muri banki bakayaganiraho n'icyo bagomba kuyakoresha icya mbere ni amakuru ni ukuganira none se ko hari abantu batajya babona amahirwe yo erega abantu barahinduka hari umuntu uvuga ati ngiye ntabwo natse n'amatora ngo nkomeze niyamamaze yaba ari umugabo ntiyongere yaba yanayafasha akigendera wa mugani agahita acaho ahita ari kubita nk'umuntu udaha mugenzi w'umwanya nk'uko bivuze ngo baganire ntabwo nta terambere ryaboneka wamugira iyihe nama rero yakoresha iki kandi atajya mu mategeko bavuga ati uyu muntu dutandukane ndabona imico yinaniye ubundi inama nagira abantu bashaka gutera imbere umutwe umwe ngo wigira inama yo gusara ariko niba mushaka gutera imbere umugore nafata umwanya wo kuganira n'umugabo kuko urugo rwubatswe n'abantu babiri ntabwo urugo rwubatswe n'umuntu umwe nimumara kuganira muzagera ku iterambere kubera ko ntabwo muzabasha gusesagura umutungo kandi mwabihurijeho none se Vestine ko abantu benshi usanga nyine ari uko nguko babyifuza buri muntu wese aba yifuza amahoro reka nta muntu wanga amahoro ahubwo baravuga ngo niyo ari gufata kano ngo yarabyigishijwe mbwiza ukuri amafaranga nko muri banki nk'iyo yenda muyafashe we n'umugabo wawe ubundi ahanini ubundi yagiye guteza cyamunara mwese muhombera oya ninde uyafata wumva bayafashe bayahande ari we cyangwa umugabo wawe wumva ukwiye kwegera uburenganzira ubundi rero numva mu ruhande rwanjye yego burya abagore tuzi kujera kuko tuzi kujerera urugo neza mba numva bayafashe bahita bayaha abagore umugore aho ava akagera ubwirwa n'ikiza ko muzi kujera reka mbaze ikibazo kimwe reka mubwire impamvu azi kujera umugore niyo agiye ku isoko arajera akagura n'utunyanya akagura n'agatungo ariko umugabo yagiye ahita agura bya bindi bihenze natwe nuko mutaduha umwanya natwe ahita apanga kugura ibihenze ariko umugore azagura natwe nuko tutajya guhaha mwebwe mwazohereza ubwenge nimwe mujya murasesagura ari ku bagore ari kuvuga ngo umugabo ajya kugura ibihenze
nta mwe usibye inkweto n'amakositimu Yego. nta mwenda urengeje kenshi ku mugabo. Nindi tujya kugura amabubu ya 80 n'ibihumbi. ahubwo se naze tujya mu mujyi saa 12 nabona umugabo uri kugura imyenda mu muhanda bari kuzunguza abona ahubwo se umuntu usesagura kurusha mwebwe ni n'abagabo abagore n'abagabo tugenda nimugoroba mu mujyi n'abagabo kamera uraba ibintu bagura nta gahunda bari bafite banavanye mu rwego yo kubigura akantu kose barakabatega ngo sister ngo madam oya mwebwe ahubwo nimwe musesagura amafaranga nimwe abantu musesagura umutungo w'umuryango uzi guhita ujya ku bitaro ukajya guhita ukubitaho inkoko ariko icyo gihe twe guhita ujya kwigurira inkoko yego ikintu nanjye kubaza ni kimwe nuzi usanga umugabo yarubatse ubuzi yarahereye kuki ariko yego umugabo yasesagura umutungo gute kandi uje ugasanga hari ibyo yubatse yarubatse yaragize iki wenda ntiyubatse ariko afite ibikorwa bigaragarira amaso wasanze yaragezeho niba yasesagura yabigezeho gute uzi ko umugabo ari umuntu ushobora kwambara boxer mpaka itobaguritse ariko reka nkubwire kamerama wari wabona oya nanjye mwanya oya usanga umugore afite ikariso 100 ugasanga umugabo afite boxer 2 cyangwa imwe ariko nanjye mugore yongeze mu rugo nkasanga umugabo yubatse inzu ariko usanga itarimo na sima ukayishyiramo iyo umugore ageze mu rugo ahesha umugisha urwo rugo noneho yamara kujera uhita rwikuba umugisha uhita wikuba niba wagiraga bogisi imwe umugore ahita akugurira izindi bogisa niba wagiraga inkweto imwe ahita akugurira izindi nkweto kuko umugore aba aje kujera iby'urugo rukanatera imbere kurusha uko wari uri wowe uri wenyine none se oya pe ahubwo rutera imbere mwibarize ikibazo urusenyuka ntabwo ari urw'abantu bajya inama mwibarize ikibazo maze kubivumbura kandi icyo kibazo nkubajije ugisubize abagore nibo bantu mu bintu bigaragara basesagura basubiza n'inyuma umuryango ntutere imbere bikuye mugura ibintu bidafite gahunda ariko byamaze inkweto imisatsi inkweto y'umugore iguranga imisatsi yonyine wenda wowe ntabwo uyikoresha inkweto ariko wari wahura n'umugore wateye ingoyi zimeze nk'amaboko zimeze zigera ingoyi bene ari n'amafaranga urabona umugore ufite inkweto zo hasi ntabwo ari bose ngo umwe agatukisha bose ariko mbwira umugabo arajya gukoresha sajari ngo aringanize kibuno atunganye amabere reka nkubwire ibyaha birabagwaho nuko yenda hari ibanga rindi mufite abagore nibo bantu basubiza umuryango inyuma ntutere imbere ntabwo ubusambanyi aribwo butuma ariko sa kuvuga ngo abagore tugura byinshi inkweto y'umugabo igura ngaho iyo umugore kagura ngaho nko kuba ugiye guhereza nka brother wawe amafaranga cyangwa sister wawe cyangwa mama wawe amafaranga wabikoza ku mugore iryo se akenda kurica uzi we none agiye kuyatanga ahita akubwira ngo nayakoresheje kandi akahita yabahereza atanakubajije uyu mugore se ko ashobora no kugira 5,000,000 kuri konti kandi akajya kwaka amafaranga yo guhabize neza ko nta nayo ufite ariko havutse ikibazo umugore ahita yaturumburayo uzi ko agahita akubaka akantu kacanze umudamu yaguze inzu abihisha umugabo aravuga ati rero sheri mukuru wanjye yohereje amafaranga ngo bamugurire inzu mu rugo none yatwemereye ko twaba tuyigiyemo reka tugende tuyijyemo baragenda bayijyamo bumva ngo ni iya mukuru w'umugore umugabo yumva ko yenda mukuru azajya ashyiramo imiyaga ageze amahirwe yashatse mu muryango uzajya bamworohereza kandi inzu ari iy'umugore we none ko yayimujyanyemo umugabo akajya yishyura inzu undi mugabo ngo yimujyane bakajyana n'umugore yajyanye umuryango wari ni iterambere none se ubwo ayo mafaranga yayavanye ayo yaguze inzu yayavanye none se ko yafashe iyo nzu akayigura wumvisha urumva ko umugore ahantu yayavanye ariko ari wowe mugabo bikoze wahita ufata undi mugabo ukamushyiraho ariko yafashe umugabo ari washyiraho urumva ko umugore ahantu yavanye amafaranga yahateje ikibazo gikomeye yakuye sinshaka kwamenya ko niyo yanahavuga urumva ko ari umuryango wundi yashenye akayavana ku mugabo wundi w'indangare yifatiye nubwo yabizanye mu rugo ariko urumva ko ari wateje ikibazo cy'umuryango kuzana ibintu mu muryango ariko bakajya babyishyurira kuzana ibintu mu muryango bakajya babyishyurira byo ni so muri komenti shano ni yayindi inama y'ubuzima turabasabye komenti mutubwire yaba umugabo cyangwa umugore cyangwa se ikintu gituma umuryango udatera imbere bamwe bagakira abandi bagakena ibanga uwarigira ashyire muri komenti atubwira ikintu twakoresha kugira ngo
cyaba natugira inama tuzakora Bumvikane. part 2 y'iki kiganiro. yego mwatugira inama tukazakora part 2 yacyo cyangwa se mbese comment zanyu uko mubivugaho nibyo bidutera murare yo kwandika n'ibindi ariko ubwo ikiganiro tugishoreje hano murakoze cyane kugikurikirana kugeza ku musozo. Vestina sezera ku bantu bawe Na cameraman. murakoze cyane Cameraman, turagushimira cyane Experience muri bintu twa turi kuvuga. yego Abyandike muri comment. Yego. Tuzaze tubivugaho. yego N'ukeneye gukoreshwa ikiganiro kw'ibyo bintu byaramubayeho. Yego. nawe abishyira muri comment tuzamuha ikiganiro. Ari na nimero ziriho. Nimero murazibona, nimero ziba ziriho ushaka kuza ukagira uko ubivugaho kuri kamera nta kibazo. Murakoze cyane, tuzaba tubaha ibiganiro byiza. Cano ni inama y'ubuzima, mukomeze mugire gute, mutugire inama, mudushyigikire, share, umva n'abaterankunga turabakeneka, n'abamamaza mwese muze muri tubamamarize. ibi biganiro twabamamariza. Twari turi kumwe na Vestina. murakoze cyane turabakunda cyane, Imana ibahe umugisha. Bye. Ciao, ciao.